nubwo uri kuburagizwa nubwo inshuti zawe zikuvuyeho ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yagurutse ku ntebe aje kukurengera kandi iyo Uwiteka yagurutse ijambo ravuga ngo azaza ntabwo azaceceka Uwiteka yahajya ahantu ageze birasobanuka iyo ageze ku mubyeyi birasobanuka yagera ku mugabo bigasobanuka yagera ku musore bigasobanuka hakagera ku mushomeri bigasobanuka hakagera ku wabuze ijambo bigasobanuka akamuha ijambo ihanganira igicuku nkuzaniye amagambo akubwira ngo Uwiteka yagurutse ku buzima bwawe. Rero tuguhaye ikaze kuri ku macano yacu kugira ngo utangire usenga kugira ngo ukomeze n'izindi gahunda Yesu aguha umugisha. Uri Imana y'inyacyubahiro, uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Tubanje kugushima no kuguhimbaza Uwiteka Imana nyiribihe. Tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye kuri umukozi w'umuhanga. Turagushimiye ko aturinze nyagora ku ngoma Uwiteka. Tukaba tugeze muri amasaha y'umwuka w'abazima nta gikuba cyacitse, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Aya masanya agora ku ngoma Imana rero niciye muri iki kiganiro ndasenze kugira ngo wuruke kubana nanjye mu buryo budasanzwe Uwiteka Imana nyiribihe kandi n'abagiye kunyumva bose nabo bagiriye neza. Nyagora ku ngoma Uwiteka ijambo ari butambukirwa ahangaha nyagora ku ngoma Imana ntice mu matwi ngo risohokere mu kundi ahubwo data twese nk'uko ijambo ryawe ryigeze ribivuga rikavuga ngo Dawidi abyanditse neza akavuga ngo nabikije mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Unyemerere buri muntu wese ugiye kuryumva rigira mukura naho rimushyitsa ibyo ngibyo mbisenze nizeye Imana data n'umwana na mwuka wera amen. Haleluya. Amen. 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 Banje gusuhuza abantu bose bari kunyumva n'abagiye kunyumva. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibishimire. Rero aya masaha bizanye amagambo y'Imana kugira ngo dukugurane kubyira ijambo ry'Uwiteka kuko nta muhanga w'uru rugendo. Haleluya. Amen. Imana yacu nishimwe kandi Imana yacu ishyirwe hejuru. Reka dusomane amagambo y'Imana dusanga mu gitabo cya Zaburi 12:6 twumve icyo Imana ivugana natwe n'imitima yacu. Haranditse ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene none aha ndahaguruka ni Uwiteka avuga ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bibiliya ivuze amagambo akomeye cyane ni amagambo Dawidi yanditse aravuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro. Hari igihe umuntu anyagwa ariko akanyagwa adafite umuhumuriza. Hari igihe umuntu anyagwa akanyagwa ndetse n'inshuti ze cyangwa akanyagwa n'imiryango ye. Imana yacu nishimwe. Hari igihe umuntu anyagwa akaba yanyagwa n'ibihe byo gusenga akagenda agasubira inyuma mu byaha. Hari igihe umuntu anyagwa akanyagwa akazi nyamara yarakwiye gukora nk'uko abandi bakora nk'uko n'abandi nabo bakora. Hari igihe umuntu anyagwa akanyagwa umunezero wo mu mutima akadahorana agahinda mu gihe abandi basetse. Hari igihe umuntu anyagwa akanyagwa inshuti z'umugisha agasigarana inshuti z'umuvumo. Hari igihe umuntu anyagwa akanyagwa amahoro n'umunezero. Hari igihe umuntu anyagwa. Imana yacu nishimwe. Hariko amagambo y'Imana nje kubabwira ngo nubwo kunyagwa kwabaho hejuru yo kunyagwa hari imbaraga y'Imana zijya zibasha gusubiza umuntu agaciro. Imana yacu nishimwe. kandi Imana yacu nihimbazwe. Nje kukubwira wowe uri mu gihe gisa nk'iki ngiki nk'aya magambo Dawidi yanditse. Dawidi yanditse mu gihe bene se bari bamujugunye n'umushuti z'iwabo zimujugunye ndetse n'iwabo bamujugunye ari ahantu mu ishyamba abyitegereje asanga yigeze yanyagwa kuba mu rugo nk'abandi. Imana yacu nishimwe. Noneho ariko ngo igihe kiza kugera aravuga ngo nubwo bimeze gutyo Dawidi aho yari ari mu ishyamba yahoraga asenga Imana avugana n'Imana. Imana imubwira ko izamugirira neza bimutera kuza kwandika iyi Zaburi. Haravuga ngo nibutse iminsi ya kera mbonye amaboko y'Uwiteka igihe Dawidi aramaze kuva hehe kuva mu ishyamba. Haravuga ngo nukuri nubwo nigeze kunyagwa Imana yacu nishimye ariko mbonye kugira neza kw'Imana bimutera kwandika aya magambo yo muri Zaburi 12 haraga umurongo wa 6 haravuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro. Ndagira ngo nkubwire wa
mama we kubwo kunyagwa kwawe ukaba waranyazwe urugo uragira ngo nkubwire wa mukobwa we kubwo kunyagwa kwawe ukaba waranyazwe akazi ndagira ngo nkubwire wa musore we kubwo kunyagwa kwawe ukaba waranyazwe ijambo kandi wari ukwiye kugira ijambo nawe wa mubyeyi we wa mupapa we ndagira ngo nkubwire ngo kubwo kunyagwa kwawe umva uko ijambo rivuze ndavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro Imana yacu nishimwe kubwo gusuhuza umutima k'umukene Imana irabizi ko hari umuntu akene adasuhuza umutima amagambo akaba menshi muri we cyangwa se n'ayandi yo ku ruhande ayo ngaya akadaba menshi inshuti ze zikamuvuga byinshi ibyo byose bikagutera umutima bikagutera umubabaro mu mutima ijambo riravuze ngo kubwo gusuhuza umutima k'umukene haleluya amen Imana yacu nishimwe eraya distance photo perevoya fire ijambo riravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro haleluya ihanganira igicuku nubwo wanyazwe nje kukubwira amagambo meza nje kukubwira ihumura riturutse ku Uwiteka mubwire ngo ihanganira igicuku uri kunyuramo nubwo wanyazwe ukangwa nubwo wanyazwe ugasuzugurwa nubwo wanyazwe etaya sire drome nubwo wanyazwe umugisha ndagira ngo nkubwire ngo Imana yacu nishimwe ndagira ngo nkubwire ngo nukuri ugasuhuza umutima k'umukene ijambo riravuze ngo Uwiteka haleluya amen ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka arahagurutse Imana yacu nishimwe Uwiteka ahagurutse ku buzima bwawe wa mubyeyi we Uwiteka ahagurutse ku buzima bwawe wa mukobwa we Uwiteka ahagurutse ku buzima bwawe wa musare we ijambo nk'uko ribivuze neza byataba twese mu gihugu cyo mu ijuru ari kuguhumuriza kubwira ngo ihanganira aho uhagaze kuko ku buzima bwawe arahagurutse ihanganira aho uhagaze kuko ku buzima bwawe araje ihanganira aho uhagaze kuko ku buzima bwawe ntazaceceka Amen. Haleluya. Imana yacu himbazwe ihanganire mu gikombe cy'ubutari ihanganire mu gikombe cy'ubutani ihanganire muri ayo magambo ihanganire mu kukuvuga nabi ihanganire mu kugusebya kuko ijambo riravuze ngo nukuri kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro bitumye Uwiteka ahaguruka ku ntebe aje kuburanira Imana yacu nishimwe amen Uwiteka aje kukuburanira wowe uri kurenganwa mu kazi ihangane wisengera Uwiteka wowe uri kurenganwa muri karitsiye ihangane niko ijambo rivuze n'amagambo Dawidi yanditse kugira ngo buri muntu wese uzayabona azanezerwe n'amagambo Dawidi yanditse kugira ngo umusore uzayumva azasomye azahusubizwa mu ihumure ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka ntago yakwibagiwe nubwo uba n'igikombe kikubanye baka ariko ijambo ravuga ngo bene abo bantu bageze mu gikombe abangaba ngo bajya bagihindura amasoko ihangane kuko Uwiteka muri icyo gikombe arahagurutsaje kukigukuramo haleluya Imana yacu nishimwe nubwo wanyazwe haleluya hari ukuntu umuntu anyagwa n'inshuti ze bakabibona hari ukuntu umuntu anyagwa aho asengera bakabibona inkuru zikajya zibawe hari ukuntu umuntu anyagwa muri karitsiye bakabibona abantu bakavuga ngo hoya nubwo asenga ariko nta Mana asenga ndagira ngo nkubwire ngo aya masaha nkuzaniye ijambo rikubwira ngo Uwiteka ahagurutse ku bantu bagucurura ingoni Uwiteka ahagurutse ku bantu bakuvuga amagambo Uwiteka ahagurutse ku bantu bakurenganya Uwiteka ahagurutse heraya distance photo perevoya sire drome Uwiteka aje kudibini sanse gide aje kuringaniza ibintu byakunyaze haleluya Imana yacu nishimwe kandi Imana yacu nihimbazwe Imana yacu niyamamare ndagira ngo nkubwire ngo wowe uri kunyumva ndagira ngo nkubwire ngo wowe uri kundeba aya masaha wumve ku Uwiteka nubwo uri kuburagizwa nubwo inshuti zawe zikuvuyeho ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka ahagurutse ku ntebe aje kukurengera kandi iyo Uwiteka ahagurutse ijambo ravuga ngo azaza ntabwo azaceceka Uwiteka iyo ahajya ahantu ageze birasobanuka iyo ageze ku mubyeyi birasobanuka yagera ku mugabo bigasobanuka yagera ku musore bigasobanuka hakagera ku mushomeri bigasobanuka hakagera ku wabuze ijambo bigasobanuka akamuha ijambo ihanganira igicuku nkuzaniye amagambo akubwira ngo Uwiteka ahagurutse ku buzima bwawe haleluya
Mana yacu ni yamamare kuzana ijambo riguhumuriza uyu munsi kuzana ijambo nubwo abwiwe amagambo menshi y'incamugongo akubwira ngo ntaho uzigera ugira akubwira ngo ntago uzabaho akubwira ngo uzapfa ntacyo ugezeho Uwiteka umva ijambo akubwiye harakubwiye ngo kubwo kunyagwa kwawe narabibonye waranyazwe mu nshuti zawe ndabibona unyagwa mu mubyeyi bawe ndabibona unyagwa mu bavandimwe bawe ndabibona unyagwa mu kazi kawe ndabibona Uwiteka aravuze ngo aje kukureberera aho abantu batabasha kukureberera niko Imana y'amahoro ibintu ngo nze nkubwire wowe ufite umutima uhagaze ijambo riravuze ngo Uwiteka hagurutse ku buzima bwawe haleluya wihanganira igicuku muririmbyi niko yigeze aririmba haravuga ngo ihanganira igicuku nurangiza utagereza igitondo inkoko yabika itabika amaherezo buraza gucya inkoko yabika itabika amaherezo ijambo riraboneka inkoko yabika itabika amaherezo igisubizo urakibona nubwo waba warasenze igihe kirekire nubona igisubizo cy'Uwiteka ugacurirwa ingoni ukarya bakakunoshera inzara uzaniye ijambo rikubwira ngo Uwiteka akwitayeho kandi aragukunda kuko ijambo ravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene ijambo niko rivuze riravuze ngo noneho Uwiteka arahagurutse haje gushyira mu mahoro abantu bacurira ingoni bose haje gutabara abantu bose bavugiriza induru haje kurengera abantu bose babuze amahoro kuko Uwiteka ahagurutse ku buzima bwawe Imana yacu nishimwe wowe uri kunyumva uri mu gihugu ndetse na nyuma y'iki gihugu ndagira ngo nkubwire ngo ni ukuri nubwo wanyazwe ijambo riravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro hari igihe umuntu anyagwa hakanyagwa abantu bakabibona inshuti zawe zikabibona abavandimwe bakabibona amagambo akaba menshi heraya distance fo ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka akuzaniye igisubizo kuko ahagurutse ku buzima bwawe ahagurutse ku buzima bw'umubyeyi ahagurutse ku buzima bw'umusore ahagurutse ku buzima bw'umugabo ahagurutse ku buzima bw'umusore wihangane niko ijambo ry'Uwiteka rivuze ndagira ngo mbabwire ngo ni ukuri ijuru rirakurengeye kandi ijuru riragutabaye hoya ntabwo ryakuretse nubwo ubona intambara ari nyinshi nubwo ubona amagorwa ari menshi ijambo ryarambwiye ngo Uwiteka yiteguye kudukiza muri byose niyo mpamvu yantumye nkaba nicaye kuri aya makamera nkaba ndi kukubwira ngo akiri ihumura ry'Uwiteka akiri uburinzi bw'Imana kuko Uwiteka yiteguye kukurengera akiri igisubizo cy'Imana kuko Uwiteka yiteguye kugusubiza akiri amahoro y'Uwiteka kuko Uwiteka yiteguye kuguha amahoro Imana yacu nishimwe kandi ishyirwe hejuru Imana ni yamamare ku buzima bw'umubyeyi haleluya nubwo ubona mu bana wanyazwemo bakajya bajya ku ishuri bakazana amazeru ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yiteguye kuza kukurengera ahagurutse ku buzima bw'aba bana aje kuba guheraho igisubizo aje kuba guheraho umunezero aje kuba guheraho umunezero n'umugisha kuri bo haleluya ndagira ngo nkubwire ngo wowe wumva wihebye wowe wumva ufite agahinda wowe wumva ufite umubabaro wibaza ngo Imana ngo mbese iranze ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka arakuzi ndagira ngo nkubwire ngo Imana y'amahoro iragutabaye ndagira ngo nkubwire ngo Imana y'amahoro iguhaye ibyishimo ndagira ngo nkubwire ngo Imana y'amahoro iguhaye umunezero haleluya Imana yacu nishimwe kandi Imana yacu himbazwe ni Imana itajibura uko ibigenza ku muntu wese wayizeye ni Imana itajibura uko ibigenza ku muntu wese wayiringiye ndagira ngo nkubwire ngo nimba wiringiye Uwiteka ariko ukabubona uhagaze muri icyo gikombe ndagira ngo nkubwire ngo ni ukuri kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro ni ku ijambo ryatubwiye kubwo gusuhuza umutima k'umukene ngo Uwiteka arahagurutse haje gushyira mu mahoro umuntu bacurira ingoni wese uw'abantu bose bafasheho ijambo uw'abantu bose bavuzeho ibintu bidasobanutse Uwiteka hageze ajya bisobanura Uwiteka hageze ajya atamurura agatanga umucyo mu cyimbo cy'umwijima ndagira ngo nkubwire ngo uhagaze mu mwijima aka kanya Uwiteka hagurutse kuza kukukura muri uwo mwijima
Haleluya. Umuntu wese uri kunyumva, umubyeyi nanyumve, mubwire ngo Uwiteka niyakire ihumure ry'Imana, kuko Imana yambwiye ngo nze mbahumurize. Umugabo uri kunyumva niyakire ihumure ry'Imana, kuko Imana yambwiye ngo nze mbahumurize. Umukobwa uri kunyumva niyakire ihumure ry'Imana, kuko Uwiteka yambwiye ngo nze mbahumurize. Umusore uri kunyumva ndetse n'umwana mutoya wanyumva, ndagira ngo mubwire ngo ni ukuri niwakire ihumure, kuko Imana y'amahoro yiteguye kuza kurengera abantu bayo, abantu bayizeye bayiringiye. Uwiteka aje kubarengera, niko Uwiteka yambwiye. Hariyo mpamvu yambwiye ngo mbasomera aya magambo aboneka muri Zaburi 12:6, amagambo avuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umutare, Uwiteka ngo ahagurutse kuza kubarengera, kubashyira mu mahoro, kuko yumvisha iminiho yanyu, yumvisha abantu bayitakira ku manywa na nimugoroba, yumvisha abantu bayisenga ku manywa na nimugoroba, bayibwira ngo Uwiteka we udukure muri ibi bintu. Ndagira ngo nkubwire ngo ni ukuri, icyo nicyo gitumye aka kanya nza kubabwira ngo muhumure kandi mukomere. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Muririmbye yuzuye Mwuka Wera, hararirimba aravuga ngo ni igihe gito intambara zigashira. Ndagira ngo nkubwire ngo intambara uri kurwana ni iz'igihe gitoya, kuko Uwiteka yagurutse kuza kubamara umubabaro. Ndagira ngo nkubwire ngo ibibazo uri gucamo ni iby'igihe gitoya, kuko Uwiteka yirutse kuza kubatabara. Ndagira ngo nkubwire ngo ubuzima urimo budasobanutse ni ubw'igihe gitoya, kuko umuririmbyi niko yaririmbye, aravuga ngo ni igihe gito intambara zigashira. Ndagira ngo nkubwire wowe uri kunyumva utuye mu Rwanda ndetse no mu bihugu bindi bidukurikiye, ndagira ngo mbabwire ngo ni ukuri ni igihe gitoya, kuko Uwiteka yurutse kuza kugushyira mu mahoro. Haleluya. Ingwani bagucuriraga Uwiteka naza kugushyira mu mahoro, ntabwo uri bwongere kuzibona. Amagambo bakuvugaga Uwiteka niruka kuza kugushyira mu mahoro, ntabwo uri bwongere kuza kuyabona. Uwiteka Imana yiteguye kukurengera. Ndagira ngo nkubwire ngo ubukene wabonaga Uwiteka naza kugushyira mu mahoro, Imana irahita ikuvunjira, iguhereza icyo gukora nawe. Inzara bakuryaniraga, kunyagwa wagiraga, umubabaro wagiraga rwose urarangira, kuko Uwiteka yiteguye kukurengera. Haleluya. Mama, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yiteguye kukurengera. Wa musore, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yiteguye kukurengera. Wa mupapa, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yiteguye kukurengera. Wa mugabo we, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yiteguye kukurengera, kuko Uwiteka ari ku ngoma y'abantu bose bamwizeye. Hari ku ngoma, ingoma ye yarayiruhiye, ingoma ye yarayitsindi, hayitsindira kugira ngo azarengera abantu bose bamushaka. Kandi ijambo ravuga ngo akunda bayishakana umwete bazayibona. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe uwishakana umwete, ufite kunyagwa, ufite kubabara, ufite agahinda, ariko uri gushakana Imana umwete, uzayibona. Imana yacu nishimwe kandi himbazwe. Imana yacu ni yamamare. Haleluya. Imana iravuze ngo ni ukuri. Haleluya. Hari ijambo ryambwiye ngo iyo mitwaro baguhekeshaga izamarwaho no gusiga. Ndagira ngo nkubwire ngo nubwo iyo mitwaro ihari, ijambo ryavuze ngo irahagurukije kugushyira kuki, ije ihagurutse ku buzima bwawe, ije gukuraho inzara bakuryaniye, ije gukuraho ingwani baguciriye. Hari ukuntu umuntu tugenda ukumva umuntu agucira ingwani ukumva birakubabaje. Uwiteka rero izo ngwani baguciriye nayo zawigezeho zirayibabaza. Niyo mpamvu yambwiye ngo nkuzanire amagambo y'ihumure, nkubwire ngo irahagurukije kukurengera. Imana yacu nishimwe kandi yamamare. Ni Imana ikora ibikomeye, ni Imana ihindura ibyanze guhinduka, ni Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo, ni Imana yimura imisozi itabimenye. Niyo mpamvu nicaye ahangaha nje kukubwira kugira neza kw'Imana. Niyo mpamvu nicaye ahangaha nje kukubwira ubuntu Imana ikora, nje kukubwira ibintu Imana ikora. Muri Bibiliya 45 avuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza. Haleluya. Ngo nta n'uwabimenya uko bingana. Ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ubona bimeze gutyo, nubwo ubona ingwani zabaye nyinshi, nubwo ubona agahinda kabaye kenshi, nubwo ubona umubabaro wabaye mwinshi, nubwo ubona wanyazwa bikaba cyane, ndagira ngo nkubwire ngo iby'Imana ikora biradutangaza. Niyo mpamvu Uwiteka aje gukora ibitangaza ku buzima bwawe. Niyo mpamvu nkubwiye ngo Uwiteka aje kwitamurura mu gicuku cyanyuma. Ndagira ngo nkubwire ngo uhumure ukomere kandi ushikame, wiringire Uwiteka, kuko Uwiteka ni uje kukurengera. Uwiteka atakurengera
igihe abantu ntabwo bakurengera. Imana yacu nishimwe kandi Imana yacu himbazwe, ni Imana ishoboye byose. Iri jambo rero urishyira ku nkingi y'umutima, wivuge ngo nubwo bimeze gutya, uvuge ngo nubwo agahinda ari kenshi, numvishe ijambo rivuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Dawidi ngo amaze kwandika iyi zaburi, nawe yarufite aho yari amaze kuva, ngo ivuye mu ishyamba arabyandika, haravuga ngo Uwiteka yumvise umubabaro wanjye, yumva n'agahinda kanjye ndi mu butayu. Imana ishimwe. None maze kumenya neza ko nta hantu atakura umuntu, nta naho atamugeza. Hari icyo cyamuteye kwandika iyi zaburi avuga ngo Uwiteka arahagurutse. Ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka arahagurutse, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka aragutabaye, ndagira ngo nkubwire ngo umucyo w'Imana ukujeho, ndagira ngo nkubwire ngo ubuzima bw'Imana bukujeho, ndagira ngo nkubwire ngo amahoro y'Uwiteka akujeho, ndagira ngo nkubwire ngo Imana igukuye ku gisuzuguriro, ikwicajije ahakomeye, kuko ni Imana ikura mu mukungugu yarangiza ikicazanya n'ibikomangoma. Ndagira ngo nkuhumurize kandi wakire ihumure ry'Imana. Wowe uri kunyumva ni wakire ihumure ry'Imana, kuko Uwiteka ibyo yiteguye kukugirira ni ibyiza. Nicyo gitumye ahaguruka kuri iyi ntebe ye, hakaza kukurengera wowe uri kurengana. Nicyo gitumye Uwiteka ahaguruka ku ntebe, hakaza kugutabara wowe ubona ko wari utabamye. Nicyo gitumye Uwiteka ahaguruka ku ntebe yiwe, hakaza kukuzura wowe wabonaga wari upfuye. Imana yacu nishimwe kandi Imana yacu nihimbazwe, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro. Haleluya. Kubwo gusuhuza umutima k'umukene, Imana igize gute? Irahagurutse ku buzima bwawe. Wakire ihumure ry'Imana, wakire kurengerwa n'Imana, wakire ubutabazi bw'Imana. Ndagira ngo mbabwire ibintu Imana yambwiye. Haleluya. Amen. Imana yambwiye ngo abantu bose bayishakana umwete, yiteguye kuza kubarengera ukwezi duhagazemo kwa gatatu. Abantu bose bayizeye, Uwiteka yiteguye kuza kubarengera uku kwezi kwa gatatu. Imana yambwiye ngo ije guhemba no guhana, kandi Imana yambwiye ngo ije gusubiza abantu ibyo abantu yabasezeranyije. Imana ije gusoza amasezerano ku bantu yasezeranyije amasezerano. Uwiteka yambwiye ngo mbabwire ngo ije gusohoza ibyo yavuze. Imana yambwiye ngo abantu bayifiteho imanza, baravuga ngo ntabwo iri gukora, ngo bari kubona ibyago ari byo biri kwihuta. Oya, yambwiye ngo Uwiteka nta muntu azigera agenda mu ideni. Ari we mwavuganye, yambwiye ngo mbabwire ngo ije gusohoza, nta muntu izigeramo ideni. Icyakora buri muntu wese izamuhembera aho igize gute? Imusanze. Nimusanga mu magambo niho izamuhembera, nimusanga mu ntege nke niho izamuhembera, nimusanga mu businzi niho izamuhembera. Imana yambwiye ngo Uwiteka aje gusohoza amasezerano yavuze, ndetse n'ibibi bije gusohora, kuko Uwiteka hari n'abandi bantu agomba kuzahana. Abo yabwiye babaye inyangaguhanwa, Uwiteka aje kubahana. Ariko yambwiye ngo mbabwire ngo nabo gutabarije kubatabara. Nubwo butumwa bwari butumye nicara hano. Yes. Murashoje? Yes, reka tubashimire kandi mwebwe mudahwema kudukurikira ibiganiro byacu cyangwa se ubutumwa bwacu dutambutsa kuri zino channel. Ariko mu mwanya wo gusoza, tutari twasoza, nta bundi buhanuzi wari ufite cyangwa se bisaje zashizeyo? Nubwo Imana yaguhaye, niyo mpamvu twatukubaje kugira ngo niba hari ubundi ube wabutambutse. Rero watanga nimero, wenda hari umuntu ushaka kuba yagukenera mu buryo bwo gusenga cyangwa se n'ubundi buryo, byibura izo nimero turagusaba kugira ngo wazitambutsa, nurangiza usengera abantu b'Imana, nurangiza usoze. Nimero yanjye ni 078 32 75 274. Nimero yanjye ni 078 32 75 274. Yes, wasengera abantu b'Imana. Uwera wa Isiraheli, umunyembaraga nyinshi, Imana itabeshya kandi idakwiye nk'abantu,
imana itajya yivuguruza aya masanya agora ku ngoma imana. Sengeye buri muntu wese umugirire neza, umutabare aho akwiye gutabarwa, umurengera aho akwiye kurengerwa. Sengeye umugabo, sengeye umusore, sengeye umukobwa, sengeye umwana mutoya, sengeye umugore, buri muntu wese mu ruhande rwe. Uwiteka Imana nyiribihe, dusengeye n'abarwayi nabo bakize kandi ubarengere batabare. Buri muntu wese uko agushaka bari kubona mu izina rya Yesu, amen. Yes, murakoze.